Nanjye umva nkubwire, nimba hari ikintu nicuza ni ukuba narakumenye ukanzira mu buzima nkakwizera. Iryo ni ikosa nzarinda apfa nicuza, kuko iyo mba ntarakumenye Amahirwe ni ubu uko- mba mfite ukuntu Njye nawe tuzatandukanywa n'urupfu. Wera, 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 mutima wanjye ruhu. Wera. We. Karibu ku meza, nayo maze gutegura aga spécial. Ndakeka mwashonje. Amo, haguruka mwana. Nyine tugende ku meza. Ah, meze neza cyane. Yego. Tugende. Birara ku meza. Mbere nkubwire n'undi munsi, broski, ujye umenya uwo uvugana nawe mwana. Ugomba kumenya amagambo umubwira, ukanamubwira n'umutima mwiza, kubera umugore utwite aba agomba kwitabwaho cyane, aba agomba guhabwa kenshi Uzumvisha hatarimo amubwira amagambo nabi. mabi. Yumvisha amubwira nabi. Sibwo, ni ikindi kihe kintu, ikindi waba uri Ariko nka kumubwira. buriya, uretse gato, nka buriya ni iki gituma utekereza ko nta kintu, nta cyiza gishobora kumva? Ni uko nta cyiza ndakubonamo n'ubundi cyakuvuyemo, niyo mpamvu. Ni ngombwa se kukimbonamo? Ese gute nyine ngiye ntahura n'ibyo bintu, mba mbona nta cyiza nyine cyakuvamo tu. Hari icyiza so wowe uzi waba warakoze wenda ku byo twagiheraho? Ariko beau-frère, uzi ko ushobora kuba witiranya kukubaha no kuba umunyantege nkeya? Unkunda iyo uri kunyita beau-frère. None se kugira ngo wenda at least Cyakoze byibuze Imana nawe ijye yumva uzakure ukwifuza kwawe kabisa. Uzakure mu mutwe ukwifuza kwanjye. Ubu ni ukwifuza. Se Imana izagusubirize ku gihe kabisa. Ah, nyemerera ngire akantu nkwibwirira, sibyo? Buriya hari ukuntu iyo ingunguru, urayizi, muri Amerika numva nta ngunguru zibayo. Ngiye gutangira kunyigisha ibintu by'ingunguru se n'ibiki? Cyangwa isafuriya, byibuze muri Amerika zo zibayo, sibyo? Buriya isafuriya iyo nta kintu kirimo ugakubitaho akayiko, biravuga dan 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 Nta dan. kuntu waba utabizi nyine. Uko usukamo amazi, Ese birasabirana. Urumva, uko usukamo amazi ijwi rigenda rishira. Buriya urumva nkubwire, hari ibintu byinshi cyane ukwiriye kumenya mu buzima nk'umuntu w'umugabo. Hari ibintu bibiri: hari inyungu, hakaba ibihombo. Ugiye kunyigisha kuba umugabo nawe utari Oya, wabaho. Yaba we shamba nkubwire. Bro, kuba umugabo ni ugufata inshingano. Uri kumva, ngambwira nk'inshingano waba warafashe tu, just kuza Hari ibintu uramutse umenye kuri njyewe, uburyo undeba byahinduka. So, ubwo ibyo bintu uko biri kose ubwo nibibaho, ubwo sinazongera no kukureba. Kubera ko buriya rero wabyemera utabyemera, akantu utari uzi, biri mu nyungu zawe ko twaba inshuti. Njye Uti inshuti gute? nawe? Cyane. Uti gute? Buriya rero uyu mujyi nawuvunikiyemo. Biragaragara kabisa, ewana. Nyamara- Waravunitse, Nyamara- manu waravunitse kabisa. Cyane, oh cyane, oh. Manu waravunitse, ewana. Ntabyo uzi. Kugira ngo ugere kuri ibi bintu byose ugezeho, ko wabikobokeye, amazu yose ufite n'amamodoka sha, warakobotse kabisa. Si ibyo byonyine. Cyane. Kutabara abagore se? Hejuru no kwambara neza kabisa, ewana, cyakoze kabisa. Ko manu wazambwiye, hari umutipe mfite umushuti wanjye yazaguha udukweto ukaba wambara tu. Njye nta mutima mubi, buriya ntanagufasha. Nyamara Cyane iyo ko uvuga Belinda niyo buriya ntabwo yabura, ntabwo Belinda uzimusabye ntabwo yabura inkweto zo kwambara. Buriya iyo uvuga ntiwumva. Sibyo? Ngaho rero Louis, muramu wanjye nubaha, atari uko ngukunda, ko nta mpamvu wigeze umpa yo kugukunda. Ikiriho cyo ni iki ngiki. Ushake ntuzanama, yego. Icyo dupfana kiruta kure icyo dupfa. Cyane Icyo ko ni nta icya mbere. n'igihari. Icya kabiri, nta kintu na kimwe wakora ngo nyikize. Icya gatatu, buriya wirukankana imbwa ukagera ukayimara ubwoba. Cya kane. Icya kane rero, ushatse wareka tukaba inshuti. Cya gatanu, baca umugani ngo kabi ntaho kajya. Twizeye ko ukidutekereza kandi ukidukunda. Ese mbwira, uracyariho? Umva! Ah! Nyamugomanga gakeya da. Ni wowe baye nka data. Ah, noneho ko wakuyeho. Ayayayaya, viyuzi. Ah, ariko ntacyo. Ugenda uba mwiza ariko gake gake. None Mbashanje kureba Lewis. Uri kureba kumurebamo iki? Nabura icyo murebamo se? Si inshuti yanjye se Lewis? Wowe nawe rero, abantu ujya uva no kwizina. Gute? Ntabwo biri gukunda rero kujya kumureba. Shava Ah, mu wakwitinda. akusi gake. Waretse nkinjira nkajya kureba Lewis. Ujya kumurebamo iki? Uba wafushye. Mfuhishwa n'iki? None se kutareka ngo nigende? Waba waretse undi mwana akati Lewis ubona gushaka. Oh, Kwekiza utasha. dore ye. Ubu mbese ejo wambaye gutya kugira ngo umurarure. Ako si imyambarire yanjye bibatwaye iki? Kuva na kera ngera uku nambaraga. Ubwo rero sinzi imyambarire mo mushaka nambara. Hari imyambarire unzimo yindi atari iyi ngiyi. Tuvugishe ukuri. Muri tageti mufiteho ni iyihe buriya? Kandi ari inshuti yanjye. Ni inshuti yawe. Niye tageti sizo Ah, mushaka. Kutari kuza kureba undi muntu ukaza kureba we. Ninde se ndebe wowe? Ngumarire iki se? Ese ubwo wari uzi neza ko ba nyir'urugo bagarutse? Ba nyir'urugo se bawe. Eh? Bawe. Bantu wa mu mama n'umuhungu. Wari uzi ko bagarutse muri runo rugo? Wa mama n'umuhungu. Eh, Uwe mu mama. Mama Jacques na Jacques. Barugarutsemo da. Kubeshya. Barugarutsemo ubu koko Ah. ubu ndibagiwe saga zabereye hano hantu aka kanya koko gake. Ariko mana. Wajya ureka kungira inzanga. Zararangiye Bagarutse rero. baza Ni izina ry'Imana ryararangiye. Baragarutse ubu ngubu barahari rwose. Mama, ubaye iki? Jack, abantu bo muri uru rugo ni abagome. Umva guhera umva nta muntu n'umwe muri uru rugo muzima. Aba cyakora umuntu Ni abagome gute se, yabaye iki? Ninde ukuvuze none? Buriya batuzanye hano kugira ngo batubabaze, badutere agahinda nyine tugire ibyo tubona. Hano nta rukundo rurimo habe na mba. Ibaze ko noneho Uwera nifuzaga ko yajya mu cyaro guhinga, ubu ari gutamikwa woshya umwana w'uruhinja. Ibaze ibyo bintu kubibona mu maso yawe. Ngo iki? Ngo bari kumutamika? Kumutamika se gusa, wakareba ukuntu bari kurebana batamikana, barebana akana ko mu jisho mama ntako batagize. Sha, birutwa nuko twari kuguma aho twari turi pe. Noneho ibi bintu nanjye ndabona bigiye kunsaza. Ese ubu twaje hano gukora iki koko? Ibyo uri kumbwira ni ukuri mama? Kereka ubyirebeye, singa biriya birahabona. Wagiye ukareba uburyo bari kumutamika, wagira ngo ntabwo azi kwirisha, wagira ngo ni ikimuga, wagira ngo yararwaye yararenze. Bari kumutamika akantu ko yawe we. Ngiye kurwana. Ndabica. Ngiye kurwana, arimo aramutamika hano muri uru rugo. Uragenda ujye kurwana, ubwo wibagiwe imbunda, agenda bakume n'umutwe. Uzi ko unsetsa, ugiye kurwana. Icyo nkubwiye cyo, nta kindi kintu cyatuzanye hano, byanze bikunze babikoze babishaka, kuko ntabwo ibi bintu byumvikana. Gusa ibi ni byo bintu twaje kureba mu maso yacu, Gusa ngaho nawe utekereza nyine, arayisije uwera yagakwiye kuba abarizwa mu cyaro ari guhinga, yagakwiye kuba ari Duhimane. Umva, simbeshye pe, agahinda karanyishe, numva nsheshe umuze umubiri wose, numva nagenda nkahita mfata ibyo bari kumutamika nkamena hasi, ariko ndavuga reka nihangane, nta jambo mfite, nta jambo mfite pe. Iyo mkinga aza kuba adafite imbunda, mba ngiye nkamuterura nkagenda hasi. Aha. Ariko ubundi wajya Kongo, nanjye nkajya kuyigura. Ariko iyo mbunda uhora umbwira uzajya kugura Kongo, ubundi ni ukuyivuga gusa ko utayizana. Nkugiriye inama, uri kumva? Nta nubwo wazongera kugaruka hano uje kubaririza Regwisi, uri kumva? Ahubwo inama nzima nakugira, jya uza waza uje kubaririza Jacques. Kubera iki se naza mbariza Jacques? Kubera ko, uri kumva, uriya muhungu uri kwirukaho afite mushiki we hariya umufuhira kubi, uri kubyumva? Uramutse umenya ubwenge rero, nta nubwo kongera kwiruka kuri Lewis, wamureka rwose. Aho kugira ngo wasige agatwe, wajya uzavuga uti Jacques wanjye ari hehe, ukaza rwose ukamurebaho kugira ngo uze urebe Lewis, kuko Lewis wese ntabwo wamukora, nta nubwo mwanahuza, nta nubwo mwanahurira. Jacques na nyina bagarutse Barimo amahoro. hano nyine, ahubwo wagombye kuza uje kureba Jacques. Ariko uzi ko nyabingi zikora, ngiye Zirakora maze nyine. kubibona. Ntabwo ano Nyabingi Ariko n'ubundi ni handi Lewis ndacyamushaka. Ye, ntabwo uzamubona Mushiki we rero. yamufuhira atamu azamwira bazarongorana se. Ntabwo wamubona, ariko se ubundi Kubera iki natamubona? Wowe ushyize mu bwenge, sibyo? Ejo bundi ntibamukoreye birthday, ureba? Inde se bakoreye pa? Kariya tuntu twari turyoshye Kariya kuriya sha. n'utuntu duto birakorewe wera. Turiya n'utuntu dutoto. Kutaberekaga ko bitakubabaje? Wiki? Mimi, wari wababaye. Byemere. Nababajwe se ni iki? Wari wagize Birakureba se ubundi? wagize Nababa ishyari. nababara. Gusa jya ubyemera. Namaze. Okay, bayimukoreye ureba, ugira ishyari, urashira. Ego ko ngiye bazanyambika impeta. Nakijwe beri wawe mutumbye ibitama mumeze mutya Gatumba urunero, ntukamenyere. Urakaba urwo runero. Ntukamenyere, twubahane gakeri mu bantu umenyera jya umenyera nyokobuja baroze batamitse. Mabuja wanjye ubu ngubu ni we, kubera ko ufite inzu, ufite uri kukontorora byose, niwe ni boss. Gusa urumva uba ari kumwe atari Humura, ninjye vuba uza kubera Nta wapi. nyokobuja. Ntibikunda. Inzara Twe dushaka za makuberimo hano, ntabwo tuzishaka. Urumva ushaka iki se? Twebwe Umwami. Urukumva dushaka abantu bitonda, bameze neza, bazi kubaka ngo ni Bameze nk'abandi, nka ba Tekereza Uwera nk'umuntu bagenda wagira umugore nkawe. bagatambikiza, bakabatera za mada ngo babafashe ku ngufu. Wemaze kumenya ko ari inda mbi bikuzanye. Inda mbi Kuko y'iki? kumenya ngo umuntu ngo ni umudiyasipora. Nshuti yanjye, Ngo nabaye atari inda mbi, ntabwo wari kuba wicaye ngaho uri Oye, njye ko kubakomba. ni akazi, njye ni akazi. Nanjye ndi mu kazi. Akazi kahe ko kuza gutunda uwo munwa aho ngaho ngo umeze Ugeze nk'umuntu? kuganiriza abadiyasipora bose, akandi kazi gufata Hari time undi wakaguhaye? ukabaganiriza. Undi wakaguhaye? None namubera Ciao. akatuni. Mimi, ba hano ntabwo ushobora kwinjiramo hano, ntuzi ko bitarakunda ujye uribara. Gaki, waretse nk'inzu. Ciao, komeza kuruka aha ngaha ufite isesemi gusa, menya ngo umuntu ntabwo Waseseme wambwa we, ninde ubwira ngo agutera isese? Ajya Gakubitwa n'inkuba Ah. ikakwanura, wankuba we ari wowe. Ubwira gutyo, njye uri kubwira gutyo. Inkuru mbi. Ntabwo ngusubiza uyu munsi, itahire rwose, iyambarire byanze, igendere, sibyo? Bye bye, uzagenda uhereyo nk'amahembe y'imbwa. Iyo bayo uzayihe nyoko na Eh, so. buriya na nyoko uramufite. Kumva. Kurakaye se, urabona wangira ute? Wankoraho se? Ntacyo Ariko wantwara. iki gipangu uba wanga ko Wantwara ninjiramo. Urira ushyira ubwo buzutu hejuru. Umunsi Munanganika umwe. se bwishinga muri cya gisongo. Umunsi umwe. Ukameze gutya no mu wabuze Uretse. amaraso avampaya hari ndagere gahwera agere kabiri n'uri birenge. Oh, ugenda uhenera umuhanda hari igihe. Nakumena umutwe nkaho. Nawe mpenera se turebe, mpenera turebe. Ah, wa dore ko kagenda nk'akagaruka Tu. Barugiwe ariko uzagenda uri gukakasha warabuze ubuvuta usiga dore ko kameze. Tu. Ubundi si agasuzuguro guhora uyivuga gusa nta n'iyizi. Ariko ikibazo si icy'uko itaje, mama. Ubu se ubwo iyo uyifite Ni ubuzima bagakwiye kuba badusuzugura gutya? Aho rero ubu se ubu noneho turi kurwanira ibiki? Byibura ko niyo byanga tukajya mu cyaro, twari wari gusanga yuwera akaba yanagufata neza. Ikibazo ni uko None reba ibintu ikibazo biri ni kubera uko wowe aha ngaha. wanumvishije ibyo mbere ndakubwira, mugatinzwe mukaza. Gusa kumbwira kugaruka mu byanga. Yari kumbwira kugaruka nkabyanga. Cyangwa wibagiwe ko nayo y'inzu wari watangiye kuyabura. Ibyo ntabwo nari nayabuze, ariko nari nabuze ay'ibindi. Kandi warabinyibwira umbwira ngo amafaranga, ngo noneho ngo nta nubwo uzi ko uzabasha kwishyura ukundi kwezi. Ntabwo ubizi, njye se nagarutse byoroshye, niko ubizi. Ntabwo twahuye ngiye kwishyuza wa mugore wa Kanani, ubundi akambwira ngo dusubire mu rugo, ngo njye gupakinga tugende. Ubundi iyo umenya ko ari ibingibi njemo, njyewe nari kwirirwa nza. Ese buriya kare wese wagashimuta tukajya nko kukazirikira ahantu mu ishyamba. Uratangiye ibibazo nibyo turimo tutarabisoza. None se aka kanya gusa ntabwo bahita bamenya ko ari wowe umufite? Oya, reka nkwereke, tugiye gupanga umupango w'ukuntu tukavana mu nzira mushiki we ntazabimenye. Ngo kwanza bimparire avane mu nzira, urumva nikagira amahirwe kazarokoka. Kandi dore nguhaye ibyumweru 2. None wabigwamo mwana wanjye? None se ubu ntacyo mfite mpomba? Mu byumweru bibiri ndakavana mu nzira. Ntacyo ufite uhomba, ariko ngiye naguhomba. Wera agakwiye kuba ari mu cyaro, gute bamutamika ubundi? Wera, wera, wera. Shabiri, ubu numiwe pe. Ariko njyewe narabivuze ko Jack na nyina bafite nyabingi. Nyabingi barazibonye se? Cyangwa barazibonye? Uzi ko Jack na nyina basuwe kwa Belinda. Cyuri. Mu rugo se? Mu rugo. Nawe unyumvire. Baryaremye abasazi. Njye mbamona niba atari ikibazo cya Belinda, wenda hari ukuntu nyine umuntu akenshi iwabo ari abakire, igihe baba bifite nyabingi wenda akaba ariwe baziterekereyemo akaba ikigoryi. Uri kumva? Ubwo ikibazo niba kitari kuri Belinda, ubwo ikibazo kiri kuri Jack na nyina. Jack na nyina se bashobora kuba ari abarozi bakagaruka muri ruriya rugo. Kandi harimo intambara z'urudaca. Hano mwari tuzi. Ubwo nyine byancanze, nabuze aho mera, nabuze umutwe n'ikibuno. Aho byakagombye kugenda kose, ugomba kwijibanga muri ruriya rugo, amafaranga ukayazana. Shaka uburyo, ariko kugira ngo bazancire akaguru. Ariko undi kamubwire biri. Njyewe nakubise hirya no hino biranga. Umva nyine mbanza nkubwire, si ujya ungira inama se reka nanjye nkugire inama. Hirya hino, ariko ejo mu gitondo ibintu byagenda neza, komeza uhatane. Umva ngiye ikintu ushaka kukwibwira, uri kumva? Cyunguka. Yego. Cya Belinda n'undi kari ikigoryi, ari igihwinini, akaba akunda ababogari, wajya ukamutereta. Ariko warasaze. Ndabizi Belinda gushora amafaranga ku mugabo yayashora. Uri kumva? Kuko njye twagiye tugonganira mu tuntu twinshi, ariko wowe amafaranga twayarya ndakurahiye. Byaba na byiza. Ako se kunzi ko Jack atera inda, ugashaka ibishaka byose ukaba wayimudomeka. Cyangwa umva nkubwire, wasanga adasama inda, uzacengezemo igipirizo kizihageramo. Akubite roho. Cyangwa tumuroga ubushwima, urushwima narwo rutuma umuntu atumba inda akazagira ngo aratwite. Ariko buriya uzagitekereza kabiri. Buriya umuntu ikintu yagiye gushima cyangwa se umuntu injyana akunda, uba uyirebesha n'amaso abiri. Niyo njyana se akunda? Kuba yarahisemo Jack ari ibintu yagendeye. Oya, ariko kuba yarahisemo Jack ni amabura kindu. Buriya Belinda nubwo afite imitungo nta gikundiro agira, nta muntu wamwemera pe. Ariko afite uko yahisemo. Nibura umuntu Ahitamo yagenda iki muri se? iyo We sisiteme. ntiyaguhitamo. Icya mbere akunda amajigo, uzarebe uriya Ubwo mugabo nawe we. rya umunyu rero uyazanye. Icya kabiri akunda abagabo bafite inda. Bisaba iki? Si kugenda ukiyahuza utubenzi nawe ukazana inda? Nteforume. Ibyo ni ibintu byoroshye, kandi ubyibushye wahita uba igipindigiri nawe ukazana inda ukamera nka Nkaba Jack. nanga na mugufi se? Nyine kugira ngo iyo uzanye inda se n'utuba mugufi. Barewe, ubu noneho uratuje pe, nanjye ndatuje. Ndashaka kubaza, ese umuntu akakuvugisha mujya muri telefone? Aha bazi ku kazi ibi aha. Ndashaka kubaza ikintu kimwe kandi mba warumbwiza ukuri, nta bikabyo, nta sibyo. Buriya nka biriya bintu by'imbunda wadukanye aha ngaha inkunga imbona, buriya wari ukomeje cyangwa? Ego, wari uzi ko ari burage? Buriya nari nkomeje. None uwo Cyane mutwaro ahubwo cyane. Uwo mutwaye munini koko wumvaga pe uri bundase? Reka jye kanagenda nawe wari ukomeje se? Oya, mbwira, mu bigenda gute? Wumva uri bundase nkapfa? Wumvaga nyine bibugende gute? Kiriya gihe ngewe nanjye imbaraga sinzi aho nari ndi kuzikora, kuko umujinya byonyine nari mfite urahagije kuba nari kubikora rwose. Ese ubwo icyo cyatumaga untunga imbunda ni ibibazo by'aha ngaha gusa? Umunsi washatse umugore ugasanga ari kuguca inyuma neza mu cyumba ba gutya, Ariko sisi, uzakora iki? Ujya wibuka amajoro twajyaga turara turi kuvugana kuri telefone, uri kurira amarira yo mu maso, agahinda, ngo ya ngo ni ukuri, ngo mfasha, ngo ni ukuri, ngo byananiye, ngo byandambiye. Ikintu cya mbere cyambabaje, uzi kugira inama wagira ngo bahise baguforomata mu mutwe ukihinduka ibintu byose. No, njyewe ikintu ntashyigikiye na kimwe, njyewe nari nzi ko turi kuganira nk'abavandimwe, uzaza tukicara tukareba ikibazo kiranga tukagishakira umuti gahoro gahoro, ariko guhita uzuhutiraho ugafata umugabo wanjye ugasohora nk'usohora inzererezi, ubafatiyeho imbunda na mama we mabukwe, ese ubwo wumvaga ngende bigenze gute? Njyewe reka nkubwize ukuri, Jack pe yarambabaje, nararize, narihanaguye, byararangiye. Cyane rero. Ariko ubwo ikintu kimwe ugomba ikintu kumenya. kintangaza ni ukuntu ibyo bintu nyine uba utari no Nyine kubyibuka. ikintu ugomba kumenya ni kimwe, njyewe uriya mugabo ndamukunda, ibyo ngibyo wicara ubizi kandi nawe ubwawe urabizi. Twavuganaga cya gihe utamukunda. None se mpamvu nakubwaga ngo kumusura ngaha byananiye kubera ukuntu umukunda? We nzi ko uri buze tukajya inama, niwe n'abafata umwanzuro twawufata gahoro gahoro, ariko kuza uhita uhutiraho sohora abantu batunga imbunda, mbese biriya byari bike? Byari bimaze kurengera pe, ntabwo njye narakomeza kubyihanganira kabisa. Njyewe niba ujya uriya Wowe byari mujinya byarakunaniye. Mbese uriya mujinya ufite nutawukontorora, reka nkubwire, umunsi uzasanga nakubajije unsubize, uzasanga washatse nk'umugore ukamusanga nk'ikigabo kimuri hejuru pa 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 kwa kwa kwa, mbarumbwiza ukuri, uzakora iki? Ko njye wadutunze Ibintu imbunda? reka tubyihorere, Oya, tureke kubivuga. uzakora iki? Ah, reka tureke kubivuga ibyo bintu kuko sinzi nanjye cyaba nyine, ariko Ibintu akunda ndabizi. Biri, reka nkubwire. Njyewe Ibintu ntabwo ni iby'umugabo we yujuje. Uransesekamo gute? Ntabwo ibyo bintu None se byashoboka. wagerageje arabyanga, wagerageje arabyanga ra? Ntabwo ibyo bintu byashoboka. Ukamwinjira ukamutereta, ukamwereka ko taye nka ziriya zibyibushye nk'izidatekereza Ese atari nta zo bundi buryo zigezweho. twakora? Wewe kandi aribyo akunda, rega hari abadamu bakunda ziriya size. Biri, nanjye budiri Aba arimo. nayivuyemo. Ubwo uzagenda urye ba bashinwa bawe wirirwa umbwira ngo ukoramo, umaze icyumweru uryamye hano, wanahoraga nzi umwangisha abashinwa kazi yako. First of all, Biri, sindi kukuvunikira, sinakubyara, uri kumva? Ndetse Turi ndavuga ngo mbyare. Turi gufatikanya. Mu gihe rero udashaka kumva ibyo ndi kukubwira, ahubwo wowe ukanshora mu gihe ngiye byanze, rega nanjye kiba cyamuha. Ntabwo byashoboka. Ushobora Nawe kuba ni shora, ukwijijisha, shora ni umurizo urebe ukwijijisha. ko bikunda. Ni ukwijijisha. Babarira. Ni Ngaho byihorere. Cyaguhambeye. Oya, tubireke ubwo nyine turebane amaso ku maso. Ubundi Ubwo uzajya ugenda uzunguze ukwawe, nanjye nandike ukwanjye, duhurizemo hagati. Ubwo niba ari 5, umwe yishyura inzu undi ahahe, cyangwa umwe twishyura inzu twese hamwe. Ntabwo ugenda igicuruzwa cyawe, umuntu mukuru nkawe, ubu kugenda ugatereta iriya njiji y'umugore wagira ngo barayitamitse ikirozi, imeze nk'ikigoryi, n'ibintu byahatari. Rwose ubundi nahita nyitarungurutse. Ndagenda. Urabyemeye? Ndagenda, ariko swaga za kera sindaba nzifite. N'imyaka irakonta. Wenda wowe ko utazi gutereta, ndabizi ko utazi gutereta. Ariko noneho Wenda ugende no ku arishisha iyo myaka. Iyo ndeshyo yawe. No, style yakunze bune tugiye kugenderamo buriya. Yande? Ya cya Jack. Jack azagenda ate? Afite agatekinike. Reka nkubwire. Yakambwiye. Cya mbere, Belinda arabyibushye, umwe ni dipini, undi ni ikamyo. Ariko ubwo rero wowe itondere, uriya ni urukundo bubatse ku giti cyabo. Ariko amafuti Jack afite, ugiye ukagenda umwitaho, nugira amahirwe wowe akaguha nimero, uraba umukujemo. Ndagenda sha, ndagenda. Uraba umukujemo. Ndagenda. Diro ni Ati yitarungurutse n'ubundi. Kubera yuko njyewe sha nabonye yarangiye wapi kabisa nyine ubwo. Buriya ndagenda ngerageje, ariko uretse gucika intege de. Inde se? Wowe. Gusetsa, ubu mu diaspora yanze ikijumba cyapfubye yitorera umuneke, none urumva byavamo? Kuko byose ari ibiribwa. Byuriya mugabo we byari bikwiriye kabisa, we na nyina. Oya, n'undi munsi cyakoze kamubwiswe tumvikane. Jack ndamukunda, icyo ni icya mbere. Icya kabiri kandi, ugomba kumenya kubaha abantu bakuru bakuruta. Ntabwo uzaza mu rugo rw'umuntu utazi ngo tubayeho gute, direct ntiwambwiye, ntiwagize gute, ukaza ugasura abantu umusora inzererezi, nta n'ubwoba ufite. Ikintu cya mbere cyambabaje rero, twavuganye nkubwira ko nzaza ari surprise. Narakubonye. Kugera hano. Serivisi zawe ni kuri utungurana. Urangiye uzi umwanya nafashe ndi kubitekerezaho nyuma, uzi ukuntu narabirukanye baragenda, mu kugaruka kuza ngusanga wicaye hano, nzi ko nyine bigiye kuba ari ibyishimo. Ibyishimo? Mbwira. Wanyirukanye Karibu. umugabo n'amabukwe gutyo gusa ntanabizi. Ese iyo uza ukabinganiriza, tugafata umwanzuro nkabyemera, tubirukane, ko twari wenda no kubona ubundi buryo wenda banagendamo da, ariko utaje ngo uhite utunga abantu imbunda, usore gusora abasazi. Uzi ko wamwirukanye nta n'inkweto zifunze yambaye kamambiri, nta bwoba ko. Mbere buriya si twe twaba tuvugana, ntiwigeze kumbwira ko wagerageje kubirukanaho. Nyine ikintu utari kumva ni kimwe: uje mu nzu y'umuntu, uraje uje kunsura, nta muntu ukuzi, uraje usunze imbunda. Ikintu nshaka kubasaba ni kimwe. Urabona ukuntu mubanye hano muri iyi nzu, ntabwo twe nka famille biduhesheje icyubahiro n'agaciro, ndetse n'Imana ntabwo bihesheje icyubahiro pe. Ese ubu wakubaza ngo mubanye mute, avuga ko mubanye mute? Sire, wavuze icyo ushaka kumbwira, ko nteze amatwi ngo. Rero ngewe mbere y'uko ngomba gusubira mu rugo nkajya nkigira mu kazi, ngomba gusiga mukoze umurenge, mugasezerana, nkasiga mubana nk'umugore n'umugabo byemewe n'amategeko, apana buraya. Icyo kintu turacyumvikanaho cyangwa? Sire, ko nanjye nshaka gusezerana, ubizi twese ko tubishaka. Ikibazo uri kudushyiraho ni pressure. Ninde wavuga ko twizihereza itariki yo gusezerana? Jack abirimo, tuzasezerana, nta kibazo. Oya, yego nibyo, abiri mugomba kuzasezerana, ariko mubikore vuba vuba. Ngewe ngomba kuzasubira mu rugo, ngomba kuzasubira mu kazi, ibyo bintu nsize biri ku murongo. Wenda pe mubane ntacyo, pe mubane nta kibazo, ariko nk'umugore n'umugabo ibyo bintu rwose mugomba guhita mubikora vuba na bwangu mbere y'uko nsubirayo. Bitari ibyo kandi nzasiga murashe. Ngo? Nzasiga murashe, ari wowe, ari na mama we, wowe wita amabukwe wawe, mwese mumubure. I'm serious.